Igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha kuri mwebwe mwese mukomeza kugenda mukurikirana amakuru ku Inkuru Mpamo TV. Tugarukanya andi makuru mashya yo muri iki gitondo cya tariki ya 7 ukwezi n'ukwa 4 umwaka wa 2026. Twihuta cyane rero, ibintu bikomeje gukomera cyane mu bice bigiye bitandukanye byo muri Kivu y'Amajyepfo, aho abarwanyi ba M23 na twirwaneho bakomeje guhangana bikomeye n'ibitero by'igisirikare cya Kongo, abarundi Wazalendo FDLR bakavugwamo abarwanyi ba P5 kwa Kayumba Nyamwasa, hakiyongeraho abacancuro ni benshi cyane rwose. Hano tugiye kurebera hamwe bihagaze gute. Turaza kwibanda cyane muri territoire ya Kabare hafi na Bukavu. Hano rwose hari amakuru yerekana ko hari uduce ngo M23 yavuyemo, Wazalendo FARDC bakavuga ko bayigabyeho ibitero, noneho babasha gufata utwo duce. Ariko nkuzaniye andi makuru mashya, nibyo koko utu duce batwambuye M23 cyangwa sibyo? Wetangira kino kiganiro kirangize aya makuru ndaje nyakugezeho mu buryo burambuye. Kurundi ruhande turongera tunyarukire mu gihugu cy'u Burundi. Mu gihugu cy'u Burundi ibintu bikomeje gukomera cyane mu gisirikare cy'u Burundi. Ahangaha ngiye kukugezaho andi makuru mashya akomeza kuvugwa cyane cyane, ayandi mashya ari kuza aturukana none muri bya bitero byibasiye cyangwa se igitero cya drone kibasiye ububiko bw'intwaro hari ya Bujumbura. Ubu hari andi makuru mashya akomeza kugenda agaragara mu buryo bumwe cyangwa bundi, n'ibindi bimenyetso simusiga bigaragaza yuko rwose ari drone yaharashe. Aya mashasha yo nayahe rwose nayo ndaje nyakugezeho, ubona ko ibintu bidakomeza kugenda neza mu gisirikare cy'u Burundi nandagiye atandukanye. Ku bw'izo mpamvu mu kanya ndaje rwose tubagezeho aya makuru, ariko ndagusaba gukora like, bituma gogo dukorera recommendation aya makuru yacu akagera ku bantu benshi bashoboka. Nkomeza kugenda mbikwibutsa, niba uri umukunzi w'Inkuru Mpamo official ukore like rwose, nturangiza aya makuru udakoze like, mukore subscribe tureko twagera ku bihumbi 100. Tunashimira abakoze subscribe ku rundi ruhande, ariko mukoresha bino biganiro mu bisangize abandi. Twagere rero twihuta cyane mbere yuko tujya mu makuru mashyashya akomeza kuvugwa mu gisirikare cy'u Burundi. Harayo nabagejejeho nimugoroba ku Inkuru Mpamo official, ariko nkuzaniye andi makuru mashya. Tubanze duhere ku mirongo y'urugamba. Byari byavuzwe ko igisirikare cya Kongo Wazalendo bagize gutya bagaba ibitero kuri M23 muri territoire ya Kabare ahazwi nka Kirungu, ndetse bikavugwa yuko rwose ngo M23 yari yahavuye. Abasirikare ba FARDC, Wazalendo na za FDLR ngo baraza barahafata. Nyamara nkuko amakuru akomeza kugenda byerekana, yanemejwe n'ibinyamakuru bitandukanye byo muri Kongo, harimo noneho n'ibinyamakuru bikora ku ruhande rwa Kinshasa nk'ikinyamakuru Tazama n'ibindi bigiye bitandukanye. Baravuga ati rwose ntago igisirikare cya Kongo Wazalendo bigeze rwose bambura M23 uduce turimo Kirungu hano muri Kabare. Ati ntago ariko bimeze rwose, Kirungu na Kabare ntago M23 yigeze yivamo, ahubwo byaje kugenda gute rero. Amakuru ari kwerekana ko abaturage bo muri ibi bice babonye abarwanyi ba M23 bapakira imizigo yabo rwose, bafata umusururu ku murongo bigendera bava muri aka gace ka Kirungu no mu tundi duce twaha muri Kabare. Baravuga ati rero ubwo abarwanyi ba M23 bikuye hano bapakira imizigo yabo ku murongo ku musururu bigendera, ubwo bari kwikura mu ibyo bice. Ariko FARDC na Wazalendo nyuma bahita baza bavuga ko ari igitero bagabye kuri M. Gusa hano rero ibinyamakuru bikanerekana ko nubwo byagenze gutyo bigafatwa ko abarwanyi ba M23 bari bakuwe mu ibice bya Kirungu n'ahandi, ntago ariko byagenze. Ahubwo hano M23 mu mayeri menshi cyane hari uburyo iri kugenda ikora za movement ikura abarwanyi bayo mu duce tumwe na tumwe, ariko ari ukugira ngo bahazane abandi, cyo bita rotation. Iyi case rero niyo yabaye muri utu duce. Kubera iki rero aribwo yabaye muri utu duce? M23 ikimara kuva mu utu duce kandi koko yarahavuye ku bushake, ariko yari rotation imeze nko kubajijisha. Abaturage bo muri ibi bice bahise bagira gutya rwose, baragenda barasahura ku rwego rwo hejuru na za Wazalendo n'abandi batandukanye, barasahura urugo rwa mwami de Kabare. Mwami wa Kabare rero bahise bamusahura ku rwego rwo hejuru, baramusahura bavuga yuko ngo yakoreraga mu bice 23 igenzura cyangwa se yakoranaga nawe. Ubwo bibwira ko intare za Sarambwe zahavuye nyine umwami bagomba kumusahura, n'abandi bari bose bakoranaga na M23 bagatangira guhura n'akaga gakomeye cyane. Nyamara kuri uyu wa mbere batunguwe cyane ku rwego rwo hejuru, babona intare za Sarambwe zongera kugaruka muri aka gace ka Kirungu ndetse naha muri Kabare, intare za Sarambwe zihohereza abandi basirikare. Ubwo rero Wazalendo bahise birukanka ku rwego rwo hejuru, ati twe tuzi ko mwahavuye kumbe muragarutse. Ubu rero ni intare za Sarambwe rwose ziri kugenzura tuno duce. Nabonye bari kuvuga ati
ati rwose ibintu ntago byoroshe Kabare Kirungu, ati byatangazwaga yuko ayo 23 yahavuye sibyo, ahubwo bigaragara ko ari rotation cyangwa se ari guhindura abasirikare kuko abagiye hahise haza abandi kuri uyu ejo kuwa mbere. Rwose uyu munsi turi kuwa kabiri, ariko ejo kuwa mbere hahise haza abandi. Kugeza ubu rero n'abarwanyi ba M23 natwirwaneho bari hano muri Kirungu no muri Kabare nibo bari kuyigenzura. Ubona ko M23 muri iyi minsi iri gukora icyo bita rotation, kugenda ihinduranya ingabo mu bice bigiye bitandukanye. Muri Ruberoho hari ibice yavuye hari ibice yavuyemo itarasubiramo nka za Kipese n'utundi duce turi kuri transversal ya Lac Arbe, niba atari Lac Edouard, ni Lac Arbe ni Lac Edouard, hari genda nditiranya ubwo muranyibutsa bibaho. Ntago ndi mudasobwa, nanjye ntago ndi mudasobwa rwose. Utu twatuvuyemo na Kipese twajemo FARDC, ariko twaduce twakitsumbira n'utundi twinshi cyane dutandukanye nka za Limbongo. Hano naho bigaragara ko M23 ahubwo naho yikoreye rotation. Ubwo niko byagenze rero no muri Kabare niko bihagaze, niko amakuru akomeza kugenda abyerekana. Ku rundi ruhande rero twese twihuta cyane ku yandi makuru agiye atandukanye akomeza kugenda vugwa mu gisirikare cy'u Burundi, hakomeza kugenda haza amakuru masa. Bwana Isaac nyuma iturika rikomeye cyane rigatwika ububiko bw'intwaro, ibingi bikomeje kugenda bitanga amakuru agiye atandukanye umunsi ku munsi, haza amasa ukaze niko tuyatanga. Ariko hari ibindi biri kugaragara ngo nk'ibimenyetso by'uko koko kira kigo cyarashweho na drone, ariko bigashingira ku yandi makuru masa. Ngira ngo inkuru wayituvira imuzi n'umuzingo Bwana Isaac. Nibyo rwose reka tukubitira kuri inkuru ivugwa kubirebana n'ibyaturikiye mu kigo cya gisirikare cyangwa se ububiko bw'intwaro i Bujumbura bigateza urujijo. N'ubwo rero urujijo rwongeye kugarukaho, turaje turugarukaho muri iyi nkuru. No kuvuga ngo rero n'ubutegetsi bw'u Burundi buvuga ko iturika ryabereye mu kigo cya gisirikare cya Kabaze kiri aho bita Musaga, muri zone ya Musaga mu mujyi wa Bujumbura mu majyepfo y'uyu mujyi, ngo ari impanuka y'amashanyarazi cyangwa se umuyaga nkuba nkuko mu Burundi babivuga. Urujijo rero guceceka ndetse n'itumanaho risa n'irigenzurwa bikomeje gutuma abaturage bibaza niba koko ukuri kose kwaramaze gutangwa kubirebana n'ibyabereye hariya muri Kabaze cyangwa se hari ikindi kidasanzwe cyaba cyarahabaye. Ku ruhande rwa leta igisirikare cyatangaje ko byatewe n'impanuka y'amashanyarazi yateye inkongi mu bubiko bw'amasasu ndetse n'intwaro zigashya zigakongoka. Nyamara ku ruhande rw'abaturage n'abasesenguzi ikibazo kiracyahari, baracyagira urujijo bibaza bati se bishoboka bite? Ese koko no impanuka isanzwe cyangwa se hari ikindi kivuga ikibazo? Mu kunoza neza ibyo ukora ukeneye ikoranabuhanga mu kigo Infinity Tech Solution twiteguye kubaha ibisubizo byose mukeneye bijyanye n'ikoranabuhanga mu kazi kanyu. Tubakorera systeme za software zitandukanye bitewe n'akazi kanyu: ibigo by'amashuri, gucunga amakoperative, imishinga y'ubwubatsi, ibigo by'ubucuruzi, imiryango itegamiye kuri leta, POS kuri bar, resto na coffee shop n'andi mazu y'ubucuruzi. Sigaho guhora utaka ibihombo, egera Infinity Tech Solution igushyirira ibyawe ku murongo. Hamagara nimero ya WhatsApp ni 0785 030 772. Wanasura website yawe ya infinitytech.rw kitavugwa kidashaka gutangazwa mu itangazamakuru. Impamvu cyangwa se mvugo ya mbere yavugaga yuko mu byatangajwe n'umuvugizi w'ingabo z'u Burundi Brigadier General Gaspard Baratuza, yavuze ko ari turika ryaturitse ku kibazo cy'amashanyarazi cyateje inkongi ikomeye cyane mu biko bw'amasasu. Iyo nkongi rero ngo yatumye habaho iturika ry'ibikoresho bya gisirikare bigira ingaruka ku baturage n'ibintu bitandukanye. Imibare yanatangajwe icyo gihe na Baratuza yavuze ko hapfuye abantu 13, abandi 57 barakomereka. We yanavugaga ko abo bose hatarimo abasirikare ari abasivile, nabyo biza guteza urujijo. Mu rwego rwa tekinike rero n'igisirikare, impanuka nk'iyi ngiyi ntabwo ari nshya. Ububiko bw'intwaro bushobora guturika igihe runaka mu gihe habaye inkongi nk'uko byigeze kubaho mu bindi bihugu bitandukanye. Ibi rero biha inshingiro ry'ibanze ibisobanuro bya leta kumva yuko wenda byashoboka rimwe na rimwe mu gihe nta perezida ryigenga riratangazwa ku mugaragaro. Hanyuma impamvu wenda abantu bashidikanya niyo tugira ngo tugarukeho n'ibindi bishya biri gutangazwa, nuko nubwo ibyo byose ibyo bisobanuro byose byatanzwe, gukeka ntabwo kurashira. Impamvu nyamukuru yuko gukeka, hari ibimenyetso bigaragaza yuko byaba atari impamvu z'umuriro koko. Raporo zitandukanye ziravuga ko amasaha menshi bisasu byagendaga biturika mu bice binyuranye bya Bujumbura, atari ahantu hamwe gusa. Ibi gatuma bamwe bibaza niba inkongi isanzwe ishobora gutera iturika rifite ingaruka zigera aho ngaho, ugasanga biragira ahantu mu bice bigiye bitandukanye kandi mu bihe bitandukanye. Byongeye kandi hari n'abaturage n'abahoze mu gisirikare bavuga ko ububiko bw'intwaro budakunze gushyirwamo amashanyarazi, ndetse by'umwihariko mu Burundi ko nta mashanyarazi ahagera. Bakibaza ukuntu hafashwe n'inkongi cyangwa se habaye sirikwi, nabyo bikaba urujijo nk'uko iyi nkuru ibivuga. Ibira bigatuma igitekerezo cy'uko ikibazo cyaturutse ku mashanyarazi gishidikanwaho, bamwe bagatangira gukeka yuko byaba ari ibitero byahageze. Hejuru y'ibyo rero nuko nyuma y'iriya mpanuka
kuba hari abasirikare barimo n'abamajoro mu ngabo z'u Burundi batangiye gutabwa muri yombi urusorongo n'uyu munsi biravuga ko hari abakiri gukurikiranwa hakibazwa icyo baba bazira, niba bazira kuba barafatishije iyo nkongi y'umuriro bikakuyobera ku buryo ari bamwe bavuga bati baba bashinjwa wenda ubugambanyi cyangwa se ibindi. Kuri ubu rero biravuga ko abasirikare 26 barimo ba majoro babiri aribo bamaze gufatwa mu gihe hari ubwoba bw'uko iyi mibare ishobora no kwiyongera kuko n'ubundi hari n'abatangaza yuko ngo abatawe muri yombi barenga 100 ariko imibare itangazwa mu buryo bw'officiel akaba ari 26. Hanyuma rero hari ubuhamya bw'umwe mu baturage uri kuvuga yuko yabonye ikintu kimeze nk'umurabyo kandi ibyo byanatangajwe n'ubundi bikiba kigwa imbere y'iturika cyarabanje kiramyasa mu kirere kirasa ibishashi by'icyasi hanyuma rero kiza kugwa mu kigo cya gisirikare cyangwa se muri hariya habikwa intwaro birangira humvikanye ibiturika mu buryo kandi butigeze bubaho ku buryo byanamaza amasaha menshi cyane hataraboneka icyaba. Hagati aho rero urumva yuko gushidikanya n'ubwo iyi nkuru kiri ndende ari ndende ariko urumva ko kukiri kose Diego kuracyari kose iyi nkuru irimo gutanga ibimenyetso by'uko gushidikanya kwaba nako gufite ishingiro. Yego turacyari rero ku ngabo z'u Burundi mu mujyi wa Uvira. Hano hari raporo yasohotse iyi raporo yasohotse ngira ngo ni ikigo kizwi nk'itsinda ry'ubushakashatsi kuri Congo CRG n'ikigo cy'ubufatanye mpuzamahanga muri kaminuza ya New York. Hano rero harimo ibintu byinshi n'andi makuru twagiye dutanga agiye atandukanye. Bavuze kuri Uganda uburyo ifasha M23 n'uburyo abasirikare ba Uganda batozaga M23 mbere yo kugaba ibitero. Hari n'andi makuru twagiye tubereka mu bihe byashize. Iyi raporo ni ndende. Raporo yanavuze ku ngabo z'u Burundi mu mujyi wa Uvira. Iyi raporo ikagira gute rero ngira ngo isohotse muri uku kwezi kwa kane ubwo tugeze ku ngabo z'u Burundi. Iravuga iki? Iravuga ngo ifatwa ry'umujyi wa Uvira ku itariki ya 10 Ukuboza 2025 ufatwa n'abarwanyi ba AFC M23 ryahise rivana mu ntambara ingabo z'u Burundi zoherejwe gufasha ingabo za Kongo bituma hahita haba impinduka zikomeye za gisirikare muri ayo makimbirane nk'uko raporo yashyizwe ahagaragara muri uku kwezi kwa kane 2026 n'itsinda ry'ubushakashatsi kuri Congo CRG n'ikigo cy'ubufatanye mpuzamahanga muri kaminuza ya New York ikomeza kugenda ibyerekana abasirikare bari hagati y'ibihumbi 12 n'ibihumbi 15 mu ngabo z'igihugu cy'u Burundi bari boherejwe mu rugamba mu burasirazuba bwa Kongo kurwanya ihuriro rya FC. Ifatwa rya Uvira umujyi uhana imbibi n'u Burundi uherereye ku nkombe z'ikiyaga cya Tanganyika byatumye abasirikare batabasha kongera kugera ku murongo w'imbere w'urugamba no mu birindiro byabo. Iyi raporo ikomeza ivuga ko uruhare rw'u Burundi muri aya makimbirane ruturuka ku guhangana mu buryo butaziguye n'u Rwanda. Uburundi bwari busanzwe ku rwego rwo hasi bujya muri Kivu y'Amajyepfo kurwanya Red Tabara umutwe w'inyeshyamba z'abarundi bushinja u Rwanda gufasha uyu mutwe watumye ku ruhande rumwe Bujumbura yisira hamwe byuzuye na Kinshasa mu kurwanya M23 niki raporo ibivuga. Ifatwa rya Uvira ryateje kandi amakimbirane cyangwa se ryateje kandi amakimbirane mu ihuriro ry'ingabo zirwanira ubutegetsi ubwaryo. Hadutse imirwano hagati y'inyeshyamba za Wazalendo zashyizwe hamwe na guverinoma ya Kongo ngo zifashe FARDC kurwanya M23 ndetse rimwe na rimwe haba gukozanyaho hagati y'izi nyeshyamba n'ingabo za leta ubwazo kubera ifatwa rya Uvira. Abarwanyi ba Wazalendo bashinjaga abasirikare ba leta n'ababashigikiye guhunga urugamba ku tariki ya 15 Ukuboza 2025. Umuhuza bikorwa wa M23 Colonel Inanga yaje gutangaza ko M23 yavuye mu mujyi wa Uvira nk'igikorwa cyo kuba icyizere gisabwa nk'igikorwa cyo kubaka icyizere gisabwa n'abunzi b'Abanyamerika. Nyuma yo kuhava ku itariki ya 18 Mutarama 2026 ingabo za Kongo zatangaje ko zongeye kwigarura umujyi. Ingabo z'u Burundi nazo zibasha kongera gusubirayo. Ifatwa rya Uvira kandi ryari kugira ingaruka zikomeye ku bukungu bw'u Burundi kuko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariyo mufatanya bikorwa mukuru usigaye w'u Burundi mu bucuruzi nyuma yuko bufunze imipaka yabwo y'u Rwanda. Iri rero nibikubiye mu bushakashatsi bwatanzwe cyangwa se raporo yasohotse nyuma y'ubushakashatsi bwakozwe n'iki kigo cyo muri Kongo n'iki cyo muri University ya New York bwana Isaac. Nibyo baravuga bati rwose nyuma yuko ingabo z'u Burundi zibonye ibintu biri kwakomerana cyane bahise bava vuba bwangu muri bice byo muri Kivu y'Amajyepfo ati bongeye kwisuganya no kugaruka nyuma yuko M23 ivuze iti tuvuye Uvira. Urumva ko aribwo abarundi bongeye kubona amahumekero bakaza gufatanya na FARDC. Icyo koze hano ho bwana Isaac kigaragara ntago bagiye kure y'ukuri kuko M23 kimara gufata Uvira igisirikare cy'u Burundi rwose cyahise gicika morale hari asidi Kivu. Ndakubwira ko n'iminembwe bahise bahagarika ibitero bamburwa na point 0 nubwo nyuma baje kwisubiza ariko bayisubije basubiye muri Uvira.
bacitse intege ku rwego rwo hejuru ngira ngo bacaga Kavimvira umupaka wari wafunzwe kandi koko igitoro bagikuraga cyacaga Uvira uziko rasanzwe bafite ibibazo bya essence nyuma yo gufunga imipaka y'u Rwanda niya Kongo yari ifunzwe ubona ko ibicuruzwa essence petrole byacaga Uvira bijya muri Bujumbura cyangwa i Burundi byahise bihagarara ubona ko Burundi bwahuye n'ikibazo gikomeye biranashoboka ko Burundi bwagaragaje imbogamizi zikomeye bujya gukora lobbying mu banyamerika bafashijwe na Tshisekedi ati none ko Burundi duhuye n'ibibazo bikomeye biraza guteza ikibazo gikomeye cyane niko yahavuye ariko gifata Uvira Burundi bwari bwahuye n'ikibazo cyo ku rwego rwo hejuru haba mu bukungu ingabo z'u Burundi rwose zisa nkaho zabuze uburyo zirwana ahubwo bari batangiye kujya baca muri Tanganyika bakajya iyo za Baraka bagerageza kugarura ingabo bari kubona nta murare banza nabwo bize uburyo bwo kuvuga ngo reka dukora ikintu gisa n'ibirindiro burabona ko muri iyi minsi mu Burundi Bujumbura hari ikintu twavuga ngo ni nk'ibirindiro umva ko bavuga ko haturuka intwaro hagaturuka renforcement byose biza muri Kivu y'Amajyepfo bashaka ko baravuze bati ubwo tubonye yuko M23 iri ku muvuduko nk'uyu nguyu reka dushyira hano iki kintu i Bujumbura ku buryo bizaba bidufasha mu gihe cyose twajya tuzana ibikoresho cyangwa se minisiyo ndetse n'ingabo ku rugamba urumva ko rero iyi raporo yakozwe cyane cyane yashingiye ku kuba M23 yarafashe umujyi wa Uvira ibintu bigahindagurika cyane cyane mu kaduruvayo kabaye muri mu ngabo za Kongo FARDC ndetse n'ingaruka zabayeho ku gihugu cy'u Burundi kubera ko imipaka y'u Rwanda cyari Burundi bwari bwarayifunze hano gusigaye bupfa gucunga ariko wa Uvira biba birarangiye ufunzwe rero bitangira kuzana ingaruka zikomeye cyane hanyuma nabonye Claude sinzi niba ayo makuru bayibonye bamaze gutangaza ngo itariki ntakuka yaho AFC M23 izahurira yego mu Busuwisi Geneve ku itariki 13 ariko nubwo bimeze gutyo babitangaza gutyo ngo bazahura Isusi mu Geneve mu Busuwisi President wa Republika Demokarasi ya Kongo bwana Felix Tshisekedi we yatangaje ko mu gihe cya vuba zisubiza ibice byo mu burasirazuba bwa Republika Demokarasi ya Kongo ingabo ze zirukanemo inyeshyamba zo mu mutwe wa M23 uyu mugabo yatanze iryo sezerano ku cyumweru tariki ya 5 Mata ubwo yarayoboye ibirori byo kwakira ikipe y'igihugu cye iheruka kubona itike yo kuzakina igikombe cy'isi cya 2026 kizabera mu bihugu bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika Canada na Mexique ni ibirori rero Tshisekedi yahereyemo abakinnyi ba Leopard imodoka nshya ziganjemo zo mu bwoko bwa Land Cruiser inzu ndetse n'andi mashimwe nyuma yo gufasha Republika Demokarasi ya Kongo gusubira mu gikombe cy'isi yaherukagamo mu myaka 52 ishize Tshisekedi mu ijambo yavuze yashimiye ikipe y'igihugu cye umutoza wayo Sebastien Desabre na Cote Desabre na kapiteni Chancel Mbemba kwishema bahesheje Kongo yavuze ko mu mukino wa mbere w'igikombe cy'isi RDC izahuriramo na Portugal nta mpamvu yo kugira ubwoba kuko abakinnyi ba Portugal n'abakinnyi nkamwe ndetse mwirirwa mucakirana mu bibuga by'Iburayi n'ahandi ikindi mufite ubushobozi bwo gutsinda uwo ari we wese muhanganye President wa Kongo ariko yasabye abakinnyi ba Leopard kuzahesha ishema Kongo ibice biciye mu kwitwara neza mu gikombe cy'isi uyu mugabo yabwiye abakinnyi ko ibyishimo batanze byanageze ku batuye ibice byo mu burasirazuba bwa Kongo bimaze igihe bigenzurwa na M23 atanga isezerano ry'uko agomba kwisubiza vuba ibi bice binakabivuga muri aya magambo ati rwose mwarakoze kubwo mwakoze kugeza magingaya by'umwihariko ku bavandimwe bacu bo mu burasirazuba bw'igihugu mwongeye kurema icyizere cyangwa se mwongeye kurema icyizere kubw'itike mwabonye amashusho birashoboka ko hari ibyishimo muri kiriya gice uyu munsi kiri mu maboko y'umwanzi ariko tuzakisubiza vuba cyane tubikesha uwo mwete iryo saka nizo mbaraga Tshisekedi ateganya kwigarurira cyangwa se cyangwa se ibice bigiye bitandukanye birimo n'umujyi wa Goma na Bukavu Masisi Sake na Bunagana imaze imyaka iri hagati y'ine n'umwaka yarafashwe na AFC 23 bwana Isaac urumva ko nyine bajya gusubira muri Qatar ariko Tshisekedi we aravuga ati nyamara bira bice zabyisubiza ibyo mu mbwira by'ibiganiro ntabwo byitaye ariko Tshisekedi yigeze kuvuga ko azisubiza bira bice binyuze swat mu biganiro cyangwa se muri politike na diplomasi cyangwa se binyuze mu ntambara reka dutegereze turebe ngiye nkunze kuvuga kenshi ko ariko kubigendanye no gukoresha umunwa w'imbunda byagorana cyane nkunze kuvuga kenshi nkunze kuvuga ko umucamanza w'ukuri niki tubihanga amaso kuko nta gihe atabivuze amaze igihe abivuga ariko ibonye ku bigendanye n'imbaraga z'igisirikare biragoye cyane ko igisirikare cya Kongo cyakwirukana mu muri biriya
biriya bice kikabakura muri Uvira nako kikabakura muri Bukavu na Goma kabone nubwo rwose gifashwa n'igisirikare cy'u Burundi Wazalendo FDLR buhajemo na za P5 hakavugwamo abatanzania abacancuro ibihugu akavagari ntango yavugwagamo ari kangura kugeza unje ndabona neza ni ibivugwa gusa ariko nje ntabyo ndabona neza rwose nubwo ayo makuru rimwe na rimwe yagiye avugwa agasohorwa n'ibinyamakuru ngo bikore inkuru zicukumbuye twagiye tuyavuga dukotinga uko yasohotse ariko nta kimenyetso kiri kugaragaza abasirikare bangura ku butaka cyakora abatanzania barahari abatanzania biravugwa n'iminembwe ahubwo baravuzwe reka dutegereze rero kuko igihe cyose nubwo Tshisekedi afashwa n'izinga bari ko barananiwe ahubwo ni M natwe irwano bakomeza kubambura ibice gusa muri iyi minsi urabona ko FARDC Wazalendo FDLR abarundi bari kugerageza kugaba ibitero bagafata uduce batwisubije ariko mu kanya ko guhumbya bagahita bongera bakadukurwamo ivyo byabaye muri Kalehe ivyo byabaye au plateau ya Uvira ivyo byanabaye n'iminembwe nandi yagiye atandukanye bwana Isaac rero kaya makuru tuyasoreze hano kuko abakunzi bacu twe tubaha amakuru yihuse amakuru atari maremare cyane kugira ngo babyuke basoma amakuru mbere yo kujya mu kazi ariko uyu munsi ni cyunamo turatangira icyunamo cyo kwibuka 32 aba genocide yakorewe abatutsi 1994 nabonye Heribu yihanangiriza abantu rwose kwirinda imvugo z'urwango n'ibindi bintu byose byo gupfobya genocide cyane cyane nakangurira urubyiruko rukoresha za social media kubyirinda kuko ari ibyaha bihanirwa n'amategeko gupfobya genocide kwibasira barokotse genocide gushaka kujya ku nzibutso hari uburyo abantu bajya ku nzibutso bakahakora za sabotage amagambo mabi rwose ayo ngayo gupfobya genocide ibyo bintu byamaganwe ku rwego rwo hejuru kandi n'abanyarwanda bagomba rwose bagomba kurwanya genocide aho ivi kagera kubw'izo mpamvu rero abantu bashaka gupfobya genocide ukabona turi mu cyunamo abantu bagiye gutema inka z'abantu barokotse abangaba rwose ubu ngubu bari gucungirwa hafi cyangwa se bakavuga amagambo mabi kuri za social media abo nabo bari gucungirwa hafi ubwo rero mukomeze kugira ibihe byiza anytime turaza kugaruka tubageza andi makuru masana ari Claude ndi kumwe na mugenzi wanjye bwana Isaac reka ngushimire ndagushimiye cyane bwana Claude n'abandi mukomeze kuba hafi yacu